Ndabaramukije mwese aho muri ni makore w'umuvugana nkuko bisanzwe ndagira ngo tuganire kandi tuganire nyine ku ngingo itoroshye ariko kandi yoroshye abantu burya ni buroshye ibintu bakanabikomeza ikindi turavuga ku magambo make y'ubwigenge ubwigenge ni iki ubundi rero ndumva amagambo yange uyu munsi ataribuze kuba maremare ngo rero nari ntangira akaririmbo muri iyi minsi kandeba ariko reka nduge ku ijambo njye kuri ndayoboza nk'indirimbo nyine yubahiriza ibiganiro bya mako ubundi dukomeze kandi ngo mukomere cyane aho muri mwese ndahamya neza ko umunsi w'ubwigenge ushobora kuba wagenze neza ushobora kuba wagenze neza kuri bamwe babandi bawemera kandi ukaba igisitaza kuri FPL itemera uwo munsi kubaho FPL uwo munsi ni igisebe cy'umufunzo kuri uwo munsi kuko FPL kuvuga ubwigenge ariho abambari barunari birukanywe mu gihugu abambari barunari bakuwe kuri iyo ngoma ndetse nabo bakoloni b'ababirigi nabo bakayamanika iryo jambo ryo kuvuga ko hariho ubwigenge bwahawe abo bahutu n'ukuri ni n'agasomborotse kuri FPL ibyo ndabyumva abihangane ariko nuko bo bitiranye igihugu nabo ubwabo ubwigenge n'ubwabene gihugu twibuke neza ko muri kiriya gihugu barimo n'abantu b'abavamahanga atari b'abavamahanga bavugwa muri iyi minsi ahubwo abantu babimukira abantu b'abanyamahanga bashimye kuba mu gihugu ku mvu zitandukanye abo bose rero burya abari bahari bose akabuno kari karatose kubera za nkoni nabo ibitugu byari byarahetamye byazanye amabavu kubera guheka uwo mwami atagenze ibirenge ibyo bintu rero urumva ko ntabwo ari abahutu gusa ndetse na babandi bo mu bwoko bw'abatutsi y'amasura y'abatutsi atari b'abatutsi b'ibwami abo bose icyo kiboko iyo shiku yari yarabagize nabi ubwo rero ubwigenge kuba abantu barabonye ubwigenge bikaza nyine ari kwa kundi ibuye rimwe nyine ngo rifata abiri ibuye rimwe rifata inyoni ebyiri ni ukuvuga ngo habayeho ubwigenge bwa rubanda nyamwinshi kandi kongera habaho ubwigenge ko u Rwanda rwikukiye miliyoni ubundi u Rwanda rumenyekana mu mahanga ibendera riraduzwa nk'uko u Rwanda ari igihugu cyikukiye kigenga uyu munsi niho nahoze ndeba ku biganiro byatambutse Burundi nsanga ari ikiganiro bashyize ati umukene ntiyikukira n'ukuri kweri umukene ntabwo yikukira nibyo ntabwigenge bw'umukene n'uyu munsi ntabwo turigenga
biri mu mpapuro biri mu madosiye ariko mu byukuri ntabwo umuzungu ashobora kwemera ko umwirabura yikukira yigenga mu gihe umwirabura adafite imbaraga izarizo zose imbaraga mu buryo bw'amahera n'imbaraga mu buryo bw'intwaro kuba rero udafite ibyo bintu ntuzabishyingwa rikukiye kuko uwikukiye abafite icyatumye yikukira kwikukira ko kujya gusaba umuntu ngo nyabuna ngo tubabare ngo muduhereze ubwigenge ngo natwe byandikwe ko ngo twigenga ariko kandi kungengo y'imari muzajya mudufasha wikukiye gute wikukiye hehe mu gihe udashobora guhemba abakozi bawe wikukiye gute mu gihe udashobora kugabura abaturage bawe wikukiye gute mu gihe imiti imvura abaturage uyaka wa muntu bita umukoroni ibintu rero ari giye mbyumva nkumva binteye isoni kubivuga ariko kuba ubwigenge bwo guheka umwami bwari bwavuyeho guheka ibikomangoma guhinga ugahingira undi muntu ibyo ukoze byose bikaba ari biri mu munsi y'ibiganza by'undi muntu aho ngaho ndumva hari hariho agahengwe ariko kubijyanye na independence ko igihugu kibonye ubwigenge no kuri n'uyu munsi ntiturigenga karo rero mwabirebera muri Kongo muri iyi minsi muzi neza ko narababwiye ko nta kintu na kimwe inkotanyi zikora zidatumwe n'aba bazungu kandi bakadukina kajede ari inkotanyi bakazabwira bati murabona ko basaze muri opposition mugira ibi nazo zikabikora natwe tukajya ati yewe ati murabona ko bamaze abantu nabo bakagira ibindi bintu batubeshye ibyo bintu rero nukuri urebye neza ubwigenge ntabwo kwikukira n'ikintu twishyiramo ariko mu gihe tukiri abanebwe bo gutekereza kwanza gutekereza ukiyumvira ukavuga ati tuvuge nk'iyi komine nshobora kwidevelopa gute nshobora kwiteza imbere gute ibijyanye n'imiturire ibijyanye n'imirire ibijyanye n'ubuzi ibyo bintu utazi gupanga imiturire myiza y'abantu b'ikomine cyangwa akarere ntabwo bishoboka niba hari umuntu ahembwa umushahara ungana na kimwe cy'icumi cy'ubusho cy'ibyo akeneye kugira ngo abeho mu kwezi umushahara we akaba ari kimwe cy'icumi ntubeshye ngo warikukiye kwikukira ni ukubona uburenganzira bwuzuye bwo kubaho nta gusabiriza nta maganya wo kinanirwa kwikukira udashobora kwirindira umutekano kwikukira FPR ikaguterura ikagutwara nk'itungo rigwaye rivana mu yandi bagushyira mu gasho bakurasa bakwica ibyo nta kwikukira ibi bintu rero murebe muri Kongo bagize iminsi bayibeshya none abakongomani bafashe umwanzuro wo kwirwanaho kuko nta wundi muntu abujije amahoro mu karere n'ukuri nabo barengerazuba tubeshyanye kuko ibya FPR yakoze iyo bikiza kuba ari uko oni ivugisha ukuri n'abarengerazuba FPR ibifungiye Guantanamo yose ariko kubera ko ibintu FPR ikora mu nyungu zabo bazungu ntabwo bareba abicwa n'abafungwa reka da igikuru nuko FPR bafasha gusahura umutungo wa Kongo Kongo rero igize gutya ati muduhereze bakora ibyo gukora amantuze basaba ku isoko ry'intwaro ko bakeneye byibura intwaro ibihumbi bitatu ndakeka niba atari miliyoni eshatu ni ibihumbi bitatu barababwira ati oya ntibishoboka ntabwo dushobora kubahereza intwaro ibihumbi bitatu ati 200 nizo mukwiriye mwumve ba bazungu mwumve ba bandi bya bindi bakoreye Habyarimana babeshya ngo hari imishyikirano kumbe bari gupangana na FPR ko bagomba guhanura iyo ndege niyo batanze izo misire niyo bazaho zigurirwa ibyo byose barabizi na Kisekedi rero nibyo bagomba kumukorera ariko abakongomani uyu munsi bineye mu isunzu ati twebwe ahubwo turemera twicuririza cyacu ntwaro ibyo abazungu tubireke ibyo abanyamerika tubireke ibyo abongereza tubireke n'ibyo abarusiya tubireke ubundi twirwaneho kuko aba bantu nibo bakoresha FPR mu mwambaro wa M23 ivyo ndavyemera nta byiburengerazo bagiye wambwire iyi systeme tuyibayemo turayizi umuzungu ku nyungu umuzungu yirebaho mbere yuko areba handi kwirigwa rero tuza gusaba aba bantu baduhereza ubwigenge no gutumwanya ahubwo kwigenga nuko twaba tumaze kugira izacu nganda tumaze kugira
ibintu byose n'ibikoresho byose ntacyo tubakeneyeho icyo gihe niba dushobora kumara byibura iminsi 30 nta kintu kivuye iburayi aho wavuga ngo mwigenze ariko mu gihe ibintu byose byanditseho ko ari ibyabo n'ibikoresho n'ibiki tuzafata utigenze muri ibyo bitekerezo ubwo rero nihanganishije abatemera ubwo bwigenge kandi mfata mu mugongo nyine n'ababandi bimwe ubwigenge bwabo bakabafunze barengana babandi babeshye ibyaha kugira ngo umuzungu abone ikiraranyuraho ngo aje guca imanza aje kugira gute ari ukugira ngo Afurika bayisahure ariko ibyo nababwira byo nuko FPR igiye kwisanga ari umwanzi w'akarere kose k'Afurika Afurika yose nimara gutahura ibi bintu ko ariko biri kugenda abanyafurika bose bamaze gucana ku maso FPR sinzo muzahungira cyakora abo bazungu nyine bazabahisha ariko muri Afurika muzamufite ibyago kuri iyo ngingo rero ndumva ndashaka kwitindaho ahubwo ingingo nshaka kuvugaho ni ingingo yerekeranye na wa muntu bita Frank Mugisha reka nduga ku ijambo rero ubundi ngira icyo mbabwira n'amakuru naba mfite ubundi turakomeza tumaze iminsi mu byukuri turi mu bintu byo kuvuga ko hariho umusuma yigize umunyepolitike umusuma yigize ko aharanira uburenganzira bw'abanyarwanda umusuma yigize ko ababajwe n'impfu z'abahutu cyane cyane umusuma yarize amarira y'ingona nti FPR urica abana b'abanyarwanda FPR uragira uko muri bwa kakajwi ka Frank Mugisha ukuntu yazaga akarira nk'akayoya akarira kweri ariko mwahurira mu gikari ukagira ngo ni shitani y'amahembe arindwi ubwo rero ibya Frank murabizi neza ko byaravuzwe birasakuzwa ni henshi cyane yatetse imitwe ni henshi cyane yashatse kuri manganya abantu ni henshi cyane yashatse gucurika abantu ariko ikibazo Mako yibaza kugeza uyu munsi mwumva ikibazo nibaza uriya Frank yagize amahirwe make kuko hari abantu yaganiriye nawe imbona nkubone baganira kwisura barebana kuri kamera hazaza nka premier ministre Jean Paul Ntagara baraganiriye Padri Nahimana baraganiriye ni benshi cyane baganiriye nanjye twaraganiriye aka kanya rero nkaba nibaza kubera ko uriya abanyepolitike n'abantu bazi utuntu tw'utujede nibaza aho Frank aho uriya muvandimwe ngenda Imana David ahaguruka akavuga ati "Ge buriya muntu naramubonye ni Ben Mugisha umupasteri wo kuri radio urumuri noneho ari urujijo gemba bwije kuri navuganye n'uwo mugabo asi kenshi navuganye nawe ariko narababwiye mu kigano cyatambutse uko nabonye Frank nuwariwe noneho ngerageza kwerekana mu byukuri usibye ko nerekanye cyo shora kuba huriyo na Mugisha ntabwo na Ben ntabwo bahuje kuvuga ngo isura ngo hango ku matwi ku maso navuze mu mvugo Ben Mugisha yakoresheje kandi iriya mvugo nta muntu utayikoresha burya abantu twese turi iyo tuvuye mu mubiri tuvuye mu mwuka tugiye mu mubiri ntabwo waza ngo unye mu gutwi ngo ubundi nkureke ndabyibuka neza ko ngo na Yezu yagezaho ishavu rimutera akubita abantu arabomora ikindi nuko ibyo yavuze bya moko araho nshobora kuba narengeri nta muntu avuga ibya moko mu mazina nkanje kuko nemera neza ko umuntu ari umuhutu umutwa umututsi mbere n'andi moko
ibyo akaba ari byo bintu navuze nti na ntunzenya uwo yabikoresha uwo Frank Mugisha ariko Frank Mugisha ubuhimbiri bwe nukwiba akigamba ikindi akagenda ku ntumbero nyine yo yo kwisabira ibyo mu maguru urumva ko uwo muntu ntahahuriye n'inyifato y'abapasteri ariko nkibaza nkavuga ngo none David amaze guterura nabandi babyemeza ati uriya ni Ben Mugisha ko mu kiganiro cyatambutse ku isi n'ijuru ndiyumvira ariho ko ntaho baba baradomye urutoki kigano nagikurikiye ndacyumva wa munsi bari kwereka abanyarwanda ishuri baravuze bafashe umwanya muremure kuri icyo kintu ariko ntaho bigenze bavuga ati uriya muntu twabonye turabona byateje induru uwo muntu agenda yemera ko yibye abantu amafaranga nta yatwaye ndabyemeza pe ibihumbi 30 yari ari gusaba kwikubitira nziko ntabyo yabonye nta faranga yabonye aho muri guverinoma ibyo nabihagararaho ariko nkavuga ngo ko batakuye urujijo hagati y'abanyarwanda babyumva bo bagize amahirwe kuvugana nawe birenze rimwe kabiri hasasa nka premier ministre baraganiriye nawe ntiyagerageje byibura no gukubitaho urugohe ama avuga ati hari utumenyetso nabonye two kwihisha uriya muntu ashobora kuba ari Ben Mugisha reka mbabwize ukuri hariho ubuhinga bwa none bwo kuba wahindura amajwi hariho device hari ibiki ariko nkibaza ukuntu umuntu ashobora kugenda kugura kariya ka two devices bagurisha ku buryo ushobora guhindura ijwi rikaba amplified ukarihindura riciye muri telefone yawe birashoboka ariko nkibaza nkavuga ngo ko Frank buri munsi yavuganaga n'abantu kuri telefone bigaragara bisanzwe bamubona kuri video none ko nta n'ikimenyetso na gito bagerageje kwerekana ngo bavaneho amatati ko abantu bakomeza kuvuga ngo ni pasteri wo kuri radio rumore aha ntiharimo ikintu cyo kwirengagiza ama kwigiza nkana cyangwa gucejeka cyangwa kuba ngo bitamvaho kandi hari icyo babonye kweri bari kuba babibonye bagatinya kugira icyo bavuga aha ngaha rero nkibaza nk'abantu kubera iki bacejetse ntibamara abantu impungenge bavuga ati uriya muntu muvuga ko ari Ben Mugisha ntabwo ari we bagaceceka bakavuga ibindi ariko aho hantu bazi neza ko Ben Mugisha bari kumwataka ntibavuga ati uyu muntu niwe ntakomeza arangaza abantu ni Ben Mugisha Frank ni Ben Mugisha aba bantu bari kuba bamaze amatsiko abantu ariko giye n'uyu munsi ndababwira ngo uwo bita Frank siwe Ben Mugisha impamvu hari byabona mbona hari nihweje neza n'amaso yanjye sinumva ukuntu umuntu yari kuba ari ku kiganiro muza kuri mu biganiro hari ibiganiro byatambutse ku isi n'ijuru niba ari ku ikamba kandi mu minota mike ya n'ubundi hari ibindi biganiro Ben arimo hehe arimo kuri radio rumuri ibyo bintu mubishakishe mubirebe kuko muzabisanga muri archive ubwo rero kuva igihe muri ndahabi yamuhuzaga n'abandi bantu Frank ntiyasubiyeyo kandi Ben Mugisha we ntasiba kuri radio urumuri ibyo bintu nkavuga nti ibintu birimo amakenga cyakuri cyo nemera ntavuga ngo niba Frank aziranye na Ben Mugisha ibyo sinabihakana niba babana sinabihakana wari kimenyetso David yatanze avuga ngo hari igihe ngo bamuhamagaye ngo telefone ngo ireba ku mabati ngo bahamagaye na Ben ngo basanga telefone ireba ku mabati ibyo ngibyo nibisanzwe hari abantu batita abatelefone kuri kamera ubundi kandi nanjye nisegure ku bantu benshi cyane bakunda kumpamagara ubundi sinkunda kwakira telefone nkunda ubutumwa bibanziriza ko umuntu tuvugana niko neye kandi si kenshi ubwo rero muri make iki kintu bazatubabarire bakureho urujijo abantu ntibakomeze kwiyumvira ibintu bidafite 12 ngo biteranye abantu kuko hari haba hajemo konfuri hagati ya radio urumuri na radio zishamikiye kuri guverinoma ikura mu buhungiro haba isi n'ijuru ndetse n'ikamba iki kintu mugitekerezeho kugira ngo muzamare abantu impungenge ikindi nabwira David ni uko
hariho itangazo nabonye rya radio urumuri isa naho berekana ko bacishije make ariko bakaba biyamiriza abantu bakora ibyo ndivyo kugira ngo ngo babasige ibyondo babambike cyashya kuko ibyo bintu ndumva bishobora kugera kure kuko mu gihe byaba bigeze mu mategeko wabona David mwene wacu agizemo ingorane mu gihe haba harabayeho ubushishozi akaba ari byo nasabaga nkavuga ngo niberekane ibimenyetso simusiga ku mugaragaro ubundi intahe ifate mu gahanga uwo bifashe kandi wambitswe icyeyi wambitswe urubwa bamweza hicyaha kuko bitari ibyo ngibyo nibiza kugera mu mategeko nkuko nabonye iryo tangazo byaba ibintu bibi kandi byaba ibintu bitera umwiryane hagati y'abanyarwanda murakoze rero ntabwo nshatse gutinda kuri iki kintu nagiraga ngo mbabwire uko ibintu mbibona n'abashobora gutanga umuti ntibize kuba wa muti wanyiramuhari n'ikinyogote ati bavuze ko bazaca kaguru k'ikinyogote ubundi bagafata ubwonko bwa nyiramuhari ngo bakabushyira mu maraso y'ikinyogote ngo umwana akire oya uwo muti so dushaka umuti uramye umuti ushobora kuza abantu ntibahiga abandi abantu ntibagirane umwikomo hagati yabo ahubwo ikinyoma nyine gikubitirwa kubuye kandi bibere isomo abantu bose biyumvira ko turi muri impinduka amakuru yose wakiriye umuntu wese ubonye ukaba wamuhereza icyizere utabanje gushishoza no kubaza murakoze rero mugira amahoro imana n'umukunzi wanyu mako tuzongera reka mbasigane n'aka karimbo k'icyumweru ka mako bye Yo kubimba